nongeye kubasuhuza inshuti zanjye, inshuti z'amahoro, inshuti z'ukuri, inshuti zihangayikishijwe n'amahoro y'abanyarwanda muri rusange. Ntabwo nje hano kugira ngo nifotoze nk'uko abandi babivuga cyangwa se ngo naba nabuze ikindi nkora, mfite byinshi byo gukora, mfite byinshi byo kureba, mfite byinshi byo kumva, ariko muri iki gihe nshinzwe no kujya nganiriza abanyarwanda. Ku mazina ni wa wundi ni Mako, ni Mako Joka wa wundi, musanganye mumenyeranye, ndabaramukije mbifuriza amahoro y'Imana nk'uko abandi bahora babivuga, ariko tujye dusenga Imana y'ukuri, tutari ya Mana yo kurangaza, Imana y'amarangamutima, Imana yo gushyira abantu abipfuko ku maso. Uyu munsi nifuje ko twongera kuganira kandi ngo tuganire ku bintu bitandukanye, ariko kandi nibanda ku rugamba turiho. Ntabwo twatsinzwe urugamba kubera ko turi abaswa, ntitwatsinzwe urugamba kubera ko tudafite imbaraga, tudafite ibikoresho. Oya, twatsinzwe urugamba turiho n'aka kanya, tukaba tukicariwe n'ingoma y'igisuti, kubera ko twarwanye urugamba Macuri. Twarwanye urugamba Macuri, twizeye uwutugenza, twacuditse n'uwatwirukanshije, bituma ibyo dutekereza biburizwamo, noneho ibitekerezo byabo akaba ari byo bijya mbere, kubera ko twabizeye. Ntitwigeze tubishyuza ngo tubabwire ngo ariko se wa munsi hahandi cya gihe bya bindi byagenze bite. Impamvu mfite umujinya muri iyi minsi, kandi umujinya mwiza, ntabwo ari umuranduranzuzi, mfite umujinya w'umurandura amatovu. Ngomba kurandura amatovu mu murima wanjye. Mako ntabwo ndi indyarya, sindi wa muntu umuntu aza ngo abwire ibyo wishakiye byose, ariko kandi amatwi yanjye atega amatwi buri wese. Buri wese mutega amatwi nkamwumva. Waba uri uwo gusubiza nkagusubiza, cyangwa se nkakwihorera ukigendera. Ni bite byagenze bite? Abanyarwanda bafite ikibazo gikomeye cyane, ikibazo cyo kutavugisha ukuri. Ibi ni ibintu dusangiye, ntihazagire ukubeshya ngo Abatutsi ntibavugisha ukuri. Nta Mututsi ubeshya nk'Abahutu, nta Muhutu ubeshya nk'Abatutsi, nta Mutwa. Abanyarwanda muri rusange babeshya kubi uburyarya. Umunyarwanda ashobora kwemera agapfa, ariko ngo apfane ishema, apfane, sinzi ukuntu nshobora kubivuga. Abanyarwanda bafite ikintu kimeze nko kwanga kuba baseba, kwanga kuba yabwizo inshuti ye ukuri, ngo kubera ko bacuditse ibintu nk'ibyo ngibyo. Umunyarwanda ashobora kurya uburozi abureba ngo nuko ari inshuti ye, ngo ntabwo ari mubwire ngo ubu n'uburozi mpaye. Uburyo hari umurongo wo muri Bibiliya ntari kugenderaho muri iyi minsi, wa murongo uvuga ngo mureke urukungu n'amasaka bikurane kugeza igihe ryari. Kuri jyewe rero ubu ngubu ndi gushaka urukungu no kururandura, kuko urugamba turiho nk'abanyarwanda ntabwo ari urugamba rusanzwe ku isi. Ayandi mahanga arwana intambara n'ibindi bihugu, ariko n'umunyarwanda urwana n'undi. Aho ngaho rero niho ibintu bikomereye. Reka turebe, umuntu umunyarwanda arwana nawe ntabwo ari wa muntu uvuga ngo iki ni kibyo mu gihugu kugira ngo twubake igihugu kizima. Ni wa muntu uvuga ahubwo aba ni mubarandure, mubavaneho, mubice, twe tubeho, dusigara ari twebwe. Uwo muntu ntabwo ari umuntu wo kwihanganirwa mu rugamba. Ikiganiro natambukije ejo ari ikiganiro nakoze hashize iminsi, sinacyaploading, ariko nari nagikoze hashize nk'ibyumweru bibiri cyangwa icyumweru n'iminsi ayitambukije hashize. Ndagira ngo mbabwize ukuri ko hari ibintu tutagomba kujya tugenderamo ngo dukomeze tubeshyanye ngo ni uku, ngo ni inzira y'amahoro, ikinyabupfura cyinshi cyane, kandi uzi neza ko ibyo bintu biri kukujyana habi. Gute umuntu wakwishe ushobora kumugira umujyanama muri politike,
mugiye uwo muntu adashobora kukubwiza ukuri nyamara ukajya ngaho ukivuga byose ukamwereka urukundo rekada nayo mahoro mukayamuha mukagira gute umuntu amabanga yose ya mwari mufite mukayamurundaho ngo murage ngo mwubaka ubumwe kandi uwo muntu muri gahunda ye ntabwo kukubwiza ukuri azari kubwiza ahubwo murarangiza mara kuvugana mumaze gukora amanama yanyu agasunikira kigarate uzi nibindi se ati hano bimeze ku bimeze wenda zwari kubibwira ni mwene wabo ukora muri yo leta yo kuniga abantu ni mwene wabo ukora muri libo ni mwene wabo ukora muri ayo ma ministeri yandi yo kubambisha abanyarwanda warangiza ati nta kibazo ibyo mukora byose bakaba babifite babizi ibyo mutekereza byose babifite kambanze mbereke mwabantu mwe impamvu mbabwira ko urugamba twarwanye Macuri twibuke neza impfu zabaye mu Rwanda kuva mu mwaka w'1990 nari nkiraga peti gato ndakana gato ariko ntabwo imana yangiriye neza sinigeze nibagirwa hari niyo mpamvu imana yanziga mikora ko ni henshi nari kugwa kwari kugira ngo ibihe bizagere kugeza mu mwaka kugeza uyu munsi ariko hari mfuzo ziteye ubwoba z'umurengera zabaye kuva muri 1994 ubwo genocide yari itangiye kugeza muri 2000 abantu bari gupfa bikakuyobera wari wa mugambi rero Tito yacuze naba basangira ngendo biwe twirirwa nanu hanze ngo turi kurwana urugamba rwo kwisubiza gakondo cyangwa se bw'uko umunyarwanda yatuza agatekana ndababwiza ukuri ko ziriya mfuzo z'abari abantu aba basirikare tugendana hano hanze y'u Rwanda ndavuga bari muri Amerika muri Europe abari muri Asia abari muri Australia n'ahandi ku isi abo basirikare babigizemo uruhare kwabwo twirukansaga amaguru tuva tuti aba bantu baratwica abantu bari kubafunga abantu bari kubashimuta abantu bari kubashyira mu makontinera abantu bari kubatera mu nzi wabo bakabica abandi barafungira mu buvumo bo bari muri icyo gikorwa noneho ayiminsi yisukumiye nabo ubwabo muri bya bisaho babirwaniramo bamaze kubirwaniramo bo ntabwo icyo bapfuye ari impfu bapfuye imyanya bapfaga bapfuye imirimo bananiye kugabana bapfuye umutungo bapfuye muri rusange umutungo w'abanyarwanda basahuye bibanana kugabana niyo mpamvu wagiye ubona ukabona umusirikare ahunze ukabona umutegetsi runaka arahunze ukabona umuntu wabafashije mu kugambanira igihugu arahunze noneho umuntu mukifatanya ukumva ko uwo muntu nawe aje kubafasha urugamba kandi we ikimuteye guhunga gitandukanye n'icyo wowe wahunze ko wahigwaga mu bandi ngo wicwe kubera ko uri bwa bwoko runaka kubera ko uri wa musope kubera ko wowe tageti y'urugamba rw'inkotanyi kwari ukurimbura abene gihugu bari mu gihugu hasa arabamaje ngo hasasa cyane cyane abahutu na wa mututsi wumva ko rwose umuntu ari umuntu abo ngabo bari tageti noneho uwo muntu we yahunze ko bananiwe kugabana imitungo bananiwe kugabana igihugu imyanya amapeti ibyubahiro amafaranga ibisahu amasambu uwo ni icyo yahunze ariko gahunda yo kukurimbura wowe yari ayifite n'uyu munsi iracyamurimo uwo muntu abitsa amabanga y'impfu z'abanyarwanda abana beza rero kubera ko mufite umutima mwiza mwarangiza mukabafata ati rwose tuganire udubwire amakuru tugire inama uwo muntu aza kugira inama yindi ntayo ni ukuri mbabwiza ukuri ntayo njyewe mako rero nkuko nayo babwiye mu kiganiro cyashize ntabwo nshobora gucudika n'abo bantu igihe cyo kujijwa kwanjye nzi ko umutimanama wanjye warakimbabariye n'igihe cyo kujijwa kwanjye imana yarakirengagije ndera pe ndi isugi kuri ibyo ngibyo ndi isugi hanyuma rero abandi bantu bakishuka bibwira ko
ngo harubwo twacisha make ngo abantu bakazumvikana ntibishoboka nimudatera hejuru ngo muvuge akababaro kanyu cyangwa iki no kubarimbura abandi turwana nabo ni bya bisahira ndabyabahutu icyo ngesubiyemo bya bisahira ndabyabahutu byo byibitesi bya bindi bishaka ngo gukira ngo bise na runaka ngo byitwe ngo amazina y'abanyiri cyubahiro ngo byitwe ngo biki n'ibiki ngo nabyo ngo bijye kuri ntuze bijye kuri public figure bagaragare byumvikane ko nabo ari abantu mbese bize nababwiye mu biganiro twagiye tugira abantu b'abanyarwanda bagiye biga kuyanguba bizavugwe ko bize ariko ibitekerezo ntabyo for you benshi muri bo ibitekerezo ntabyo bize no batsinda mu ishuri kugira ngo bazaba abadokiteri bazaba injeniyeri gusa yitwa icyo ndicyo biramuhagije ibitekerezo ntabyo gero ibitekerezo no kureba ukuri ntabwo byigwa ukuri kwibiboneka bigaragara ku maso ukuri ko kumva ukuri ko kuvuga ntawe ukwiga ukuri kumutima nama ntawe ukwiga umutima nama nyawe umutima nama niko kuri umutima nama ukwereka ububabare ukakwereka ibyishimo ukakwereka karengane ubwo nasinzishuri wabyigamo abo rero turabafite niba uzajya ubona basingiza niba uzajya ubona bakurikira babandi bashaka kuba aho bikomerezwa byicaye agahinda nabo ubwabo bagiriwe mu muryango yabo baribagiwe abo ngabo ntabwo nyambitaho cyane kuko abo bafite ukwabo bimereye ngaho rero mumbwire abanyarwanda murumva urugamba tutarurwanye Macuri urugamba ndiho rero aka kanya kubera ko naje kumenya kuri kandi nshimira rwose imana yabasoko kuba batagatifu abandi bazira maraso imana yandi y'ukuri yahanitse ikirere ikatandukanya n'isi imana yandi tuburira mu nzozi mu ndoto ndayishimira yasanze Tito rutari marakimeninda inshuro zirenze eshatu ariko yaravuze ati noneho urwango rw'abahutu rwaturukaga hehe mbabwiza ukuri buriya nge nararuhutse ndavuga ntawe bya bintu twaraga dutekereza tunabizi ku mutima tubivuze twebwe ntabyo bari kwemera ariko ati babicanye babaki b'abahutu none Tito yaragiye abyishyiriraho atasinze urwagwa yari yanyweye uko rungana sinzi urumogi yari yanyweye uko rungana sinzi ibiyobyabwenge yari yanyweye uko bingana sinzi inkoni imana yamukubise ngo abivuge arangije abishyiraho biriya mu bibike mubishyiraho aho rero nariruhukije ndava nti shimwa wewe uhoraho none rero ari wa mutego mpora mbabaza aba bantu mpora mwirukankana nabo ngo muri gufonda amashaka muri kugira muti bigeze bababwira n'umunsi n'umwe ngo babibira kabanga ya ahubwo dore ikintu badushoboje ari nabyo njye mbabwira gye nta muntu ndusha gukunda ijambo ry'Imana yaba Korani yaba Biblia yaba n'ukundi kwanjye nemera ndemera ngerageje gushaka Imana ahashoboka hose oh ijambo ry'Imana kuko bazi ko dukunda gusenga Imana twitwa n'abahakiza Imana abahurikira Imana bandayisaba bandayisenga baniyo nsenga baniyo nsaba badukuza umuremyi babizi mungu ibiki ati rero aba nubajyana mu mana ibindi bitekerezo ntabyo umuntu akajyaho rwose akabati umwami wa Yesu Kristo ibiki yarangiza ati aba ndabaziritse rwose aba birarangiye sinzi igitabo muzasome mwebwe mukunda gusoma muzasome murebe ukuntu iyo umuntu atangiye kugabanya abenegihugu Imana ibirakarira muzasome igitabo kuba soma igitabo cy wasoma igitabo cy'igiswahili ni iyo Biblia nkunda gukoresha ni nyakati
Nyakati, kitabu cha kwanza cha Nyakati, sura ya 21 na kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa ngapi? Hapo nushakuzarangiza kigice cyose urebe. Uburyo Dawidi yashatse gukora ibintu byo kubarura bene igihugu ariko intumwa yaratumye ikabaruka bati gute ugomba kubarura abene igihugu abayahudi. Uzi igihano Imana yahaye Dawidi kubura ko yashatse kubarura bene igihugu ngo agende abajonjora agira gute? Yaramubwiye ati hitamo mbateze inzara imyaka itatu. Hitamo nguteze inkota yanjye kujya. Ni ibintu byinshi cyane yagiye amuheza kubera ko biriya nta handi biba bijyana ni ukurimbura abene igihugu. Kumenya ngo uyatuye aha, uya ni mwene runaka, ibi ni mwene bya bindi nkotanyi zikora buri munsi. Mbabwize ukuri. Ntabwo ari ukubeshya. Ikintu cya mbere inkotanyi zadushukishije kugira ngo abantu ba bibagirwe ni ukutujyana muri rya yobokamana ryo guhora dusingiza haleluya amina Yesu azaza ibyo ngibyo no n'abapasiteri benshi abashehe benshi abo ba reverend babyuka buri munsi n'abapote n'abande simbizi intumwa nyinshi amadini menshi abesikuru benshi cyane bahise bazamuka none baturangariza muri kiriya kintu ngo tutazamenya ibanga ko ari ukudusinagaza kudushyiraho agacinyizo kutwambura ibyacu no kutwambura ijambo tujye duhora tugenda turi abakirisitu twibombaritse ariko ibindi bitekerezo bya muntu uburenganzira bwa muntu tubyibagirwa ni nabyo byaje hano hanze. Nta gihugu na kimwe gishingiye kuyoboka Imana gusa ni kibaho. Abantu bajye bahura gusa muri ibyo ngibyo nta kindi kintu ushobora gutekereza kizima uri muri ibyo ngibyo. Iyo uri mu Mana uratekereza ukareba ugasesengura ugatega amatwi ukumva ugakora. Ariko Imana y'ibitangaza gusa Yesu azakugira uko Yesu azakujyana i Burayi azakujyana muri Amerika ibiki n'ibiki nabonye ugiye gutera imbere nabo buriya nubwescro mbabwiza ukuri nubwescro nta nubwo Imana ikora uko nguko. Imana yakwimye ibitekerezo ntabwo ishobora gutuma utera imbere. Imana yakwimye ukuri ntishobora gutuma utera imbere. Imana yakwimye kureba hari akarengane ntishobora gutuma utera imbere. Imana yagutera ikinya muri ibyo bintu byose ukibera nk'ikidebile kiri aho ngaho kiri muri koma ntabwo yari Imana siko Imana ikora. None rero ibyo bintu nibyo abanyarwanda biberemo na hano hanze amadini abapasiteri bo babyungukiramo n'amafaranga bashaka. Ndabwiza ukuri ko mako iyo nyiza kuba ndi umuntu uvuga ngo nshaka ngo bya bindi byo kwifotoza cyangwa kuba hejuru cyangwa kugira amafaranga gute ibyo byose nabishobora mako ariko nkunda abanyarwanda. Nkunda abanyarwanda. Nkunda umunyafrika kabisa ariko sasa ngakunda umunyarwanda. Je nkundi wacu. Ikibazo rero gihari naho hantu twafatiwe. Umugambi wo kuturimbura waracuzwe. Ni ibigaragara. Umugambi wo kuturimbura UN yawuhaye umugisha. Natwe ubwacu dutangiye kwishinja. Tukivanga na babicanyi bacu ibintu bari salama salmini nuko tugomba kurandura noneho urukungu mu masaka yadushaka gutera imbere. Niba dushaka kuba nk'umuntu hari ikintu kimwe nababwiye nakomeje kujya nitegereza nkareba uko inzego z'ubutegetsi zubatse mu Rwanda imyanya myiza uko yubatswe n'imyanya yari ifite agaciro nk'abarimu n'abaganga uburyo bateshejwe agaciro uwize hanze y'u Rwanda wo ngo ntiyemwe diplome nta agaciro ifite kandi ibyo bihugu bizemo bafite ubuvuzi burenze ubwo mu Rwanda abarimu bateshejwe agaciro ni nabo bantu bagayitse muri icyo gihugu. Ariko muzareba uko inzego zubatse murebe igisirikare uko cyubatse murebe igipolisi uko cyubatse niba ba ofisiye ni bande mumbwize ukuri mujye mutekereza mumbwize ukuri ni gahunda yizweho nabwira abahutu ni namwe rera aho muri
mwisuganye ndabizi ko mumwirya mukimara nako kwiga igisirikare bizagusanga ugende gako ngo bakwemere no ntabwo ku umupolisi bizagusanga ugende gako bakwemere aho uri hose menya ko uri ku rugamba kandi niba urwanira ukuri uzatsinda nutarwana amacuri ngo ujye gufata amabanga yawe yose uyabitse runaka runaka nzi neza ko uzatsinda hari abantu benshi cyane bwo baramenyere hari ibintu by'amagrupu ya WhatsApp abantu bajya bakora bakabikora ugasanga abantu bahimbye ikintu cya grupu ya WhatsApp ukirutsemo muhuye mu muri abantu ijana nduzi muri iyo grupu WhatsApp uyaryamana nande uyakorana nande ari hehe warangiza ukajya usheringa gusa barangiza rero makuru yanyu bakayafata bakayegeranya batora utora abantu utazi ngo byagenze gute je numbanze mubyirinde inshuti ya muvugane kuri telefone ni benshi cyane babinzi ibyo bintu kose njya nkunda grupu WhatsApp ya muntu ntazi ngo wowe uri mwene nde wavutse byagenze bitwa ko nagiye mbona abantu bagenda uko nguko nkabona ibintu biri kugenda byikora kandi bivuye aho ngaho muri makerere mwabantu mufite ipfunwe ryo kuba mwebwe mujya kwihoma ku bantu urishoboye akazi ukora nakawe karagutunze urigaburira abana bawe urabamenya aho uri hose kujya kwihoma n'umuntu utazi inkomoko kandi uzibazo by'iwacu abanyepolitike nshaka kurangiriza muri iki kiganiro nzongera mbagarukire ubutaha abanyepolitike muri gushinga amashyaka ubu ntabwo mbona ko intambara muri kwirwana amacumi igihugu cy'u Rwanda ahantu kigeze ntabwo ari ukuvuga ngo dukeneye amashyaka mu by'ukuri ibyo bintu narabivuze nongera mbisubiramo noneho n'abandi bakomeje kugenda babivuga hasaza perezida wa guverinoma y'u Rwanda ifite ikijo mu buhungiro ariko ikorera mu gihugu no hanze Nahimana Thomas bamurwanya ibyo n'akazi kabo biyahuye yaravuze ati igihe cy'amashyaka ntabwo icyo ari igihe cy'amashyaka amashyaka turi kurwanira iki dushobora gushinga amashyaka mu gihugu tuba tuti ishyaka ryacu twiyamamaza kuri imigambi n'iyi izi seriz n'izi nizo twebwe dushaka kuzana kwa ngo tuzane impinduka nonowe uri hanze y'igihugu ngo mushake pwe muhuriyeho mwicare mutekereze ngo mwubatse amashyaka muratoza imisanzu muragira gute muricaye mwarenze ngo muri ishyaka riri gukora iki niba mudashobora gukora ishyaka ry'ubumwe nk'abantu bababayiriye muri kiriya gihugu nk'abantu mwabonye akarengane ngo iryo shyaka aba ariryo ribarongora ribayobore ribageze ku nsinzi amashyaka muri munayica niba atari ishyaka ryo kurwana urugamba rumwe iryo shyaka rimaze iki mbona amashyaka hano iyo rero ni rya ntuze babashyizemo ni rwa rujijo babashyizemo nuko bashyize abemera imana mu madini atandukanye kandi mwese murasoma bibiliya imwe mwese muratonda ku cyumweru rimwe mwese murajya ku isato rimwe ariko mwese murabasilamu abanaba ariko mufite ubusha kugira ngo mutazapfa muhuje iryo banga rero naryeretswe n'impfu z'abana b'abatutsi bagiye bashaka kuvuga ukuri bakabizira harimo banyamihirwa harimo kizito harimo babati harimo bariya bakasiye nta muhanga ni benshi bayidamange bakarasira kubera iki iyo bakoze kuri ako kantu bahita bitwa abahutu aho ntabanga mubyumva ntabanga muri gukuramo aho ngaho mwarangiza mwagera hano mukazana kiganduga nk'abantu badafite igihugu wagira ngo namarejiyo namareta yigenga wayo ngo hari leta yo mu bukiga hari leta yo mu bunyenduga hari leta yo mu burasirazuba yo mu burengerazuba kuko murambwiza ukuri ko abanyarwanda bazi icyo barwanira njyewe rero n'uburetse wazanshakira lisite y'amashyaka dufite hano hanze ngo nyegeranye ubundi nisomerere abo bantu bavuga ngo bafite ishyaka ryo kugira gute igihugu mwara gitwitse igihugu mwara kigambana igihugu mwari ibyabaye byose ni kubera kutareba kure kudashishoza bya myanya mu rwanira bya byibara mu rwanira mutarwanira igihugu mwarangiza ngo mushaka kuba ngo abanyepolitiki muzayobora bande muzayobora gute mutazi definisiyo y'igihugu mutazi definisiyo y'umwenegihugu
muzayobora abandi. Ibitekerezo byanjye ntabwo ari byo gihugu. Igihugu n'ibitekerezo byanjye nawe nuriya. Nibyo byubaka igihugu. Nani mushora gushyira hamwe ngo muri kwa mupingana ngo twe dufite benshi dufitanye politike benshi dufite abantu babaye mu myanya y'ubutegetsi ibyo mumbwiza ukuri namwe mumbwiza ukuri igihugu cyayoborwa gute abantu ntabwo tugiyubakeneye nabazajya bazana ubwo bw'ubucabiranya bwo kuzana mitwe ngo dufite ngo ibiki n'ibiki ngo twe dufite ngo ibiki n'ibiki dufite amashyaka dufite imiryango cyo ngibyo nuko turangaza kwangu tutamenya amafuti yanyu n'ibyo habyanyu mwakoze namwe rero muri ya maho mugomba kuvamo mukagenda ubundi abashaka mahoro abana b'abatutsi abahutu n'abatwa bashaka mahoro bashaka igihugu gidafite umwanda akaro ayobora igihugu ndumva amagambo make nagarukiriza ha ariko ningira amahirwe nkazabona umuntu umfasha kumenya urutonde rw'amashyaka dufite hano hanze nibwo nzabakora ikiganiro cy'abagambanyi bo kwibohora abagambanyi b'amahoro abagambanira amahoro nzazana mbereke ntidore baduhejeje hanze abatuma tugwana twizungurukaho n'abangabo kuko niba udafite ubumenyi bwo kuba wakwiyunga n'undi muntu ngo mushungure murebe igikwiriye nta kimaze muri politiki ivamo ntabwo wowe uri umuntu uharanira ko igihugu cyatekana uri umuntu ushaka ko izina ryawe ryo rivuga murakoze kandi mugire umunsi mwiza tuzongera mwari kumwe na kabindi kanyu mako.